Hello, welcome kuri Akandi Nation. Ndabasuhuje mwese abakunzi bacu bo muri agiye atandukanye. Nizere ko mumeze neza, natwe tumeze neza, turashima Imana. Iminsi myinshi kabisa twari duciye, tumaze iminsi, hari haciyemo iminsi tutaza hano kugira ngo tuganire, ariko uyu munsi twaje kugira ngo twongere tuganire. So rero abakunzi bacu, abakunzi ba entertainment, nkuko tubimenyereye, ngewe ndi Karen Nkunda u Rwanda. So nagira ngo tuganire ku gitaramo cyangwa se ibitaramo uko byagiye biba hagiye hatandukanye, byagiye bibera ahantu hagiye hatandukanye mu turere dutandukanye tugize igihugu cyacu cy'u Rwanda. Nagira ngo tuganire kuri Summer Country Tour, ukuntu byagiye bigenda. Nshaka kwibariza abafana ba Bruce Melody n'abafana ba The Ben, ese impaka zaracitse? Kuko kiriya gitaramo cyangwa se biriya bitaramo bitegurwa, abantu baravugaga ati: "Noneho impaka zigiye gucika kabisa, tugiye kumenya ngo urenze undi n'indi." Nizo zari expectations z'abantu nyine, abafana cyangwa se abakunzi b'abahanzi bacu. Ariko uko ibitaramo byagiye biba, aho byagiye biba hagiye hatandukanye, amakuru yagendaga avugwa ko The Ben yarushaga Melody cyane mu kwerekwa urukundo nyine n'abafana cyangwa se n'abitabiriye ibitaramo. Abafana ba The Ben nibo babaga bari hejuru, twagiye tubyumva twese, twagiye tubibona amavideo, abafana nyine berekana uburyo bishimiye The Ben, bakerekana nyine ko The Ben ya performinze neza, yari yishimiye, yari afite umufana. Bruce Melody yagaragaje gutya gutya gutya, ibintu bigiye bitandukanye. So nyine bigitangira cyangwa se bigenda, aho byagiye bigenda bica hagati na hagati, byagaragaraga ko The Ben ari gukora neza kandi afite abafana bari hejuru. Bitandukanye rero n'ama results cyangwa se bisoza ibitaramo, bisoza byarangiye se tumenye ngo umuhanzi wa mbere mu Rwanda ninde? Musubize muri comment, munyandikire, muzambwire ngo: "Yego, umuhanzi wa mbere mu Rwanda ni uyu nguyu." Wowe utagendeye ngo ngewe nsanzwe mfana The Ben cyangwa se ngo ngewe nsanzwe mfana Bruce Melody, ushyire muri rusange nyine uko ubyumva bitewe na biriya bitaramo, icyavuye muri biriya bitaramo. Wabonye ari nde uhagaze neza? Ninde ufite ibihangano birenze? Ninde ufite abafana benshi cyangwa se nyine bari bafite umubare uri hejuru y'undi? Ya, muzatwandikiye muri comment. Ariko njyewe ikintu nababwira ni uko kugeza ubu ngubu impaka ntago ziracika, impaka ziracyakomeje kuri social media, ku mbuga zigiye zitandukanye. Abantu baracyahatana, abakunzi ba The Ben baracyavugira The Ben cyane, abakunzi ba Melody nabo ni uko nguko. Bigaragara ko nyine mbese haracyarimo ihangana, kandi twari twiteze ko biriya bitaramo ari byo bizaca impaka. Gusa kuri ubu ngubu ntabwo impaka ziracika, impaka ziracyahari mu bantu cyangwa se mu bakunzi b'abahanzi bacu. Yeah. So muzatubwire rero uko mwebwe mubyumva, uko wowe ubona, nimba The Ben ariwe uri hejuru cyangwa se Bruce ariwe uri hejuru, muzatubwire. Mwakoze cyane kubana natwe. See you guys.